Ukuthi mina ngikhohlisa. Ndati njye nta munsi n'umwe ndibeshya, buriya njye nibwiza ukuri. Amadoda ngiyawazi ukuthi onke kanje. Ndabizi ko abagabo bose ari uko bateye. Kahleni so. Ah, gute mbwira. Indoda iyohlezi indoda nje kwaphela. Nonse mbwira ngo abagabo bose niko bateye ngo birangirire aho ngaho. Yazi onke amadoda afuna Wumva, abagabo bose ubuze icyo bashaka. Ukuthula. Bakunda amahoro aho batuye. Ukuthula. Abagabo bose mwese bakunda amahoro, nta kindi. Kodwa Ntabwo bishoboka. Bangela isicefe. Wikwigora. Khulumise. Kumutesha umutwe. Uthethise. Kumusakuriza. Nasekamele. Kumwoza kwenye cyo umugira inama. Nakusemnandi. Buri uko aje ageze mu cyumba agasanga mu cyumba hose muri mu rubanza, ntago aba agikunze urugo rwe. Sengathi. Iyo icyumba cyabaye urukiko, umugabo araruhunga. Nta mugabo ukunda guhora mu rubanza, guhora umushinja ibyaha, umutonganya. Antolo. Wava waciye ibyishimo ubikura mu cyumba ubishyira mu gasozi, ahubwo mu cyumba wagira aho ukora mu manza no gutongana n'imirimo idashinga. Uma ngabe lale ngaphandle. Iyo aryamye hanze nibwo yumva ameze nk'atekanye. Mebuya akabuye ekhaya linento. Aba akeneye ngo nagaruke imuhira umwereke urukundo ruhambaye, abone ko umukunze. Umalo. Umuramburira ibiganza. Nemfudumalo. Niyo mpamvu ituma n'ejo agaruka mu rugo anezerewe. Menzele i-breakfast. Mutekere. Hleke. Useka. Umjabulise. Mugumishe mu byishimo, urugo rube paradizo. Hakabaye aho guhora mutunganira habe urubanza, ubihagarike. Uyayibona yonke le mizi emile la? Ntabwo hano hanze hose ingo nyinshi ukuntu ziteye. Cabanga ukuthi imiswe yini? Waba uzi impamvu zose zigihagaze nk'ingo? Imi ngoba amadoda khona ayabathanda. Cyangwa ni ukugira ngo bose bakundwe n'abagabo babo? Ngoba amadoda khona Cyangwa bose ngo nuko nyine babanye neza, buriya nuko bikeka? Bethe kahle. Oya, ingo zose ntabwo zinezerewe, gusa nyine kugira ngo umugabo mugumane, umugabo akunda ahantu hari amahoro. Yaje aha ngaha abyigaho. La iminyango uyibambishise. Abagore ubona hano hanze bose barababaye, baca muri byinshi bibagora, bibavuna. Yonke imizi imi kanjalo. Ariko impamvu barambye mu ngo zabo, bashyize amahoro imbere n'umutuzo, bagabanyije akarindi no gushaka imyanzuro ngo uburenganzira bwanjye, ngo kwivuganira, ngo nzavuga. Iyo uvuga umugabo aragenda, ntabwo nagaruka imbere yawe. Nta mugabo ukunda isandi y'umugore. Kiri aha ngaha, umugabo yaratashye. Yagiye kugisha mugenzi inama mukeba, umugore wa mukuru w'umugabo we. Tashye nta no kuvuga byinshi. Sawubona. Bitewe ute? Ndatiniriwe neza, sanga urumyazi yamwiteguye. Njani usuku lakho? None se umunsi wawe wagenze neza? How was your day? Selingcono manje. Ndati umunsi wanjye wagenze neza, gusa ubwo kano kanya bigenze bitya byo ubaye sawa kurushaho. Kuba ndi kumwe nawe, umunsi gwanje gurangiye neza kurushaho. Bimwe utahe muhera ngo ndakwimye, ngo ndabyanze, iyo mugenzi ubyanze mu gasozi barabyemera. Nibyo byo usanga ingo nyinshi, ibyo bigeze umuntu mubana mu nzu mutakorana, usanga hanze abikora. Usanga umugore hanze yitanga amaramaje, akora iyo bwabaga, ugasanga nyanza umugabo nawe mugenzi yagiye hanze akora atikoresheje, kuko muyo muri mu nzu mwembiye, ibyo utamukorera hanze yabibona, ibyo nawe mugenzi utamukorera nk'umugore.